Uyu munsi ni isabukuru y'imyaka 68 ya Perezida Paul Kagame. Imyaka Abanyarwanda babona nk'amahirwe akomeye ndetse n'umugisha kubwo kugira umuyobozi w'umuhanga kandi ukunda igihugu n'abagituye, akabigaragariza mu gukora ubutaruhuka, aharanira imibereho myiza y'abaturage ndetse n'isura nziza y'igihugu. Umunsi nk'uyu umwaka w'1957 nibwo Perezida Paul Kagame yavukiye mu karere ka Ruhango ku babyeyi Asiteria Bisinda na Deogratias Rutagambwa. Yavukiye mu muryango wishimye ubanye neza, ariko uri ahantu hatari amahoro kubera ivanguramoko ryari rihari. Mu mwaka w'1959 ubwo habaga ikiswe revolution, bahunze bava mu majyepfo y'u Rwanda bajya mu Mutara, aho batamaze igihe kirekire kuko mu mwaka w'1961 bahise bahungira muri Uganda. Paul Kagame wageze muri Uganda afite imyaka 4 yarahakuriye ndetse ahigira amashuri abanza mu nkambi yari atuyemo. Icyo gihe ari mu nkambi ya Gahunge, yiga ku ishuri ribanza rya Rwengoro. Yari umwana ugira isuku w'umuhanga kandi ubaza neza icyo atumvise kugira ngo arusheho kukimenya byimbitse, ndetse abo biganaga bamubonaga nk'intangarugero ndetse nk'umuntu ushobora kubagira inama. Bamwe mu biganaga nawe bavuga ko atitaga ku ngano y'uwo ari we wese, ahubwo yarakwegeraga akakwibutsa inshingano zawe cyangwa se akakubaza impamvu utari kuzuza inshingano zawe nk'uko bikwiye. Kubwo gutsinda neza mu ishuri ribanza rya Rwengoro, Kagame yaje gukomeza amashuri muri Ntare School, nyuma akomeza mu ishuri rya Old Kampala School, ariho yavuye ajya ku rugamba rwo kurwanira Uganda. Nyuma yaho Museveni atangije urugamba rwo kubohora Uganda. Gusa nubwo yagiye ku rugamba rwo kurwanira Uganda, Kagame yakundaga cyane kubaza amakuru ku Rwanda ndetse no ku bibazo byose byarebaga mu Rwanda. Yari muri Uganda ariko umutima uri mu Rwanda, kuko yumvaga isaha n'isaha azagaruka mu Rwanda rwamubyaye. Ubwo bari mu rugamba rwo kubohora Uganda, Kagame yarazwiho kwigisha no gukangurira abagenzi be kugira ikinyabupfura ndetse n'ubwenge bwe bwatumye ahita agirwa umwe mu bayobozi bari bashinzwe ubutasi icyo gihe. Ni urugamba rwatwaye igihe ariko bararutsinda, ndetse Museveni afata ubutegetsi nk'uko babiharaniye. Nyuma yaho Kagame yahise ajya kwiga amasomo ya gisirikare muri Amerika, ariko urugamba rwa Uganda rwamwongereye imbaraga, yumva ko agomba kuzabohora igihugu cye akagaruka kugituramo. Nyuma y'uko Fred Rwigema yitabye Imana, Perezida Kagame wari urimo kwiyungura ubumenyi yahise aza gukomereza aho urugamba rwari rugeze, araruyobora ndetse ararutsinda, ahagarika jenoside yakorewe Abatutsi, abohora igihugu cye agishyira ku murongo. Kuva mu mwaka wa 2003 ubwo Paul Kagame yatorwaga kuyobora u Rwanda kuri manda ye ya mbere, u Rwanda rwateye imbere ku muvuduko udasanzwe, ndetse n'Abanyarwanda bagaragaza ko bamushyigikiye nk'umugabo w'ibikorwa kandi ukunda igihugu cye. Urukundo Abanyarwanda bamweretse rugaragarira mu matora yakurikiyeho, kuko atigeze ajya munsi y'amajwi 98 y'abatoye bose. Bashimangira ko Abanyarwanda bishimiye ubuyobozi bwe ndetse n'icyerekezo cyiza agaragaza. Iyo myaka yose y'ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame yabaye imyaka y'ibyishimo ku Banyarwanda: iterambere, gufungurirwa amarembo y'amahirwe menshi, uburezi budaheza, kwiyongera mu bikorwa remezo, ubutabera ndetse n'imibereho myiza y'Abanyarwanda. None kwa 23 Ukwakira 2025 Abanyarwanda bose barizihiza isabukuru nziza y'imyaka 68 ya Perezida Paul Kagame, ukora byose bishoboka kugira ngo u Rwanda ruhore ku isonga, cyane ko n'ubafite imyaka 68 agikorera igihugu nk'ukiri mu busore bwe, aho ashobora gukora inama zirenga 3 mu bihugu bitandukanye mu minsi itarenze 3. Perezida Kagame yakoze yifitemo ubuyobozi, aho atatinyaga kubaza buri wese impamvu atujuje inshingano ze.